nuko nibi nibirebire cyane nasekeje kora reka ubwire nubwo mayaka ariko Jesus turi niba bitangaje urumva rero umva ko umuhungu namwirukaga kera cyane naramushakishije sakisa hano hose birancanga kwa kuncanga cyo nakoze niki hari abahungu nabonye ugomba kumungezaho neza aho bahungu rero nagombaga kuba meze nkabo kisanisha nabo no kugira ngo bakemu nzamugereho nagombaga kugenda nawe none se jado waramubonye wowe kurikirana inkuru nyine uyifatira higereye ntago ariko twakubwiye ngo ugende udahari igiti ntago kimubwira ndayikurikira ntacyo mbwira wemeye kwikurikira noneho niba umbwira iby'umuhungu wanjye ndayikurikira cyiza cyane bonye narashakishije no gukandagira narahengamye urutugu rugenda gutya n'imvugo n'icyo wanze ndajyanye mase wafashe ifoto umva se ubwo no kuvuga namwe abites bake umva ni birebire no gukandagira nta kunonera no wafashe ifoto kabisa ni birebire cyane umva nyine ko danwe mane I'm going to go to the house. Mishu, no, I'm just asleep.
Ese waruzi ko indwara zishingiye ku buzima bwo mu mutwe ari zimwe mu bibazo byibasiye urubyiruko mu Rwanda. Izi ndwara ziterwa hanini n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, ihohoterwa, ibibazo by'imibereho, ihungabana rituruka ku bikomere bya Jenoside yakorewe Abatutsi ndetse n'ibindi. Bimwe mu bimenyetso biranga uburwayi bwo mu mutwe harimo kwiheba, kwigunga, guhangayika, ihungabana, guhindura imyitwarire, haba mu mvugo, mu mitekerereze no mu mibanire n'abandi. Ubaye ufite kimwe mu bimenyetso by'indwara zo mu mutwe cyangwa hari ukuri hafi ubifite, egera abaganga b'indwara zo mu mutwe bakorera ku bigo nderabuzima cyangwa uhamagari ku mirongo itishyurwa y'ibigo bitandukanye bitanga ubufasha ku buzima bwo mu mutwe. Nk'uko twita ku bindi bice by'umubiri, ni nako tugomba kwita ku buzima bwo mu mutwe. Duharanire ko urubyiruko rw'u Rwanda rubona amakuru n'ubufasha bukwiye ku buzima bwo mu mutwe. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango wa GARG ku bufatanye na Mastercard Foundation n'umuryango Imbuto Foundation. Nigiye wazingiye ubwirimo kuzinga ibiki koko? Ngiye kurangiza. None wagize vuba. Bagira ngo bari abagabo baje kuri banke basangiye tutaritegura. Ariko ubundi bari abagabo mwumvikanye ibiki? Bari yase. Twumvikanye ko bampaye igice. Hanyuma ikindi gice bazakima turi muri mitasi. Ariko ubundi bagaguhereza rwose uragira ngo neza azagaruke hano handu yisaze. Ariko nka neza muvuga neza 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 ni cyano muri uru rugo. Uri ungana n'igi ry'inkura kura abatekeye kibazo koko. Aha. Ahubwo se? Ni nenda mama neza nayo nyipaki. Nundesha umutwa mukobwa we. Nakubwiye ngo iki? Ntago nakubwiye ngo. Niko. Ntago nakubwiye ngo imyenda ya mama neza jugunya. Shyiramo icyo gitenge, shyiramo hano. Shyiramo hano nkwereke uko tubigenza. Shyiramo na kino cyose cyose. Shyiramo nyine. Shyiramo na n'icyo. Ni ibisibye se byo. Nako rero. Icyo ariko. Asagira vuba ko ubukora nk'utariye. Icyo cy'ubururu si icyo cyo. Icyo. Eh. Shukushyiramo. Kwigira ngo nk'utariye wagira ngo. Toka. Ubu njye nibwo mba numva rwose, mba numva ntuje kandi ntekanye. Ibiriya bintu bya mama neza wamenya biba birimo iki? Hari n'igihe wasanga ari ibirozi. Ariko rero mba nkubwire, tuvuge ibintu tubisubire, hari ahantu urakabije, urarengereye pe. Nrengereye iki se? Nrengereye iki ra? Twari kureba ukuntu tubizenga tukabipakira tukabishyira ku ruhande ahandi uhate. Ku ruhande suzi haba harimo iki? Ibi bintu wari ibirozi birimo waba uzi ari iki? Natwe bikazarangira dusaza. Oya ntago nkabije, ahubwo se waretse tukabanza tukiruhukira sha. Tukagira ute? Tukiruhukira nyine. Tukaruhuka. Nyine. Ndagara aho wahoze uvuga ngo ningire vuba buri mwanya buri mwanya. Nese kugira vuba bibuza abantu kuruhuka nyine? Ntago nawe. Wino turuhuke. Oya ariko. Ariko se vayo. Wajira
Ngomba kubanza nkagurisha tukajya kandi tugatangira ubuzima bushya urumva nkari mashyamba amwe nzayatwika ayandi nyatemeshe mbanze ngurisha amasiteri urumva ntihazaburamo n'abaza bagura ibiko noneho abari ko ngurisha n'imirimo kurupangu rw'icyatsi aho ngo wahageze injira ni hundi okay sa camera rolling yes we go rolling yeah man that's what's up is ya boy back am narabibabwiye yuka kazi kagomba gukomeza gukorwa kakanakomera Brise, tu dis rien de mon Brise, Nichis, Monsieur Vitebia, Nichis, Vitebia. Tu sais comment on dit Kanga à Terum Hongwa, Wari, Hanga Hariko Mujama, ou Sobra Kukurika Hanari, ou Fiti Chivas. Nini, tu dis tout Brise, Brise, Gatum, Kerko Mujam, Sorakuni, Kumu, de Fiti Chivas, de Chakumungwa, Ramashakasa, Ravana Tribukurakazi. Gao now in David. Monsieur Sukuni, Mese, Janga, and the Mukazikanji, Kambanza, Murakazikanji, even the Tuzakov Ganayum, a witchy Hari. Bawi cyera mbanze nkora akazi kanje. Icaraho. Icara. Hey man, that's what's up is your boy back and you know what I'm saying? Narababwiye ngo mfite akazi gakomeye cyane karenze uko mubitekereza. Niyo mpamvu akakanya njyewe nje kubereka umusoruzi aho Jado aherereye. Twigendera gake gake. Usanzwe uzango dukorana interview ungwiramo guri wikirukanse kuko ntago wakirukanwa ngo uyiseke cyerenga sha ibyo ngo ibyo se nize ndaje guciringa ciringa ibicuru mu cyama wanje oya ntabyubuje urabizi nagukoresheje interview igukura hasi kugira icyamamare isi yose yakumenya none utangiye kuzumbira ngo wizanira kuri time bro usanzwe ungwiramo gutya mana usanzwe uzutanambugishije
ubumbonyemo igisabo cyangwa ubumbonyemo umuntu uje nkacyo uje nkacyo muri igisabo yewe naba bantu mbo nungwe wifashe ukazisugura umuntu wo kuzama muze wamba bari ukandika wamba ukandika muze umva mucishene ma umva se nkubwire buretse buretse twaretse tukaganira ikibazo reka manze muganire uganira uburanzuye cyangwa urante usubuka ubizi oya tuganira uburanzuye cyangwa urante ngiye gute umva rero mbabwire nta ngiye gute buretse gato ngiye gute mwaje mushaka buretse manze mubase ikibazo mwaje mushaka itabire ko ndabaye ikindi kitari buretse gato manze ndababonera ikindi ese waretse nyoka waretse ngamanze ngakubwira ijambo ibaze mufatire ira kamera ndayimwe tuzo waturishije waturishije umutima waturishije umutima wawe oya ntabyo gutuza buretse manze mubwire buretse gato ibaze mukufata umuntu inshuti yawe munane karimo umuntu karimo z'uburanzuye cyangwa urane ndagutese ubonye nguteranya n'abicenye cyangwa abagome musohoke mane buse nabe buretse musohoke mwana nabo uyu musaza ara uyu musaza arambaza iki uyu musaza arambaza iki mucishe umva baze mubwire mucekana n'umuci wa gitwa umva we nakubwira okay no reka reka manze mwere kukuntu bigenda na kamera mwaze nyari kugira ngo bamonyinje aho kugira ngo bibi nambara reka ngiyewe mbanze mvugishe kamera kamera ma umva mubwire funga kamera mwereke ikibazo ufite ni ikihe umva mane subira okay sawa uzi uko dusanzwe tukabyaramye karimwe twazanye mwamba buri ubundi mukaba mwigira hanze ngabwana n'umuji wacu tubwa ngo dusohoke icyo tuzajya tuba tugikoze iki ese cyakubwiye ijado si uyu nguyu nakubwiye ko ari umuntu inzu ko ari umuntu ugiye kumutwerekana sawa mubajije nyine izi sitori waretse tukiganira ngenda mwe umusaza papa wanjye mbabura mbanze nganire n'umuji wanjye ibindi byanjye nawe turaza kubisubira hari icyo bitwara umva amaserika wadekavuga barimo barakubaza abana ngewe urifashe undisha ingurube ndi hanjye oya cishirane mwana ureba ariko ubu byo bungwiremo neza bwa biro ni iki umva nkubwize kuri mu ubu sunguyemo ndi urabizi ndi nkoko indi ziritse sinaguteza vureze reka nkubwire uba wanaye twamenye urabizi ngiyewe BKM sinaguteza vure espèce de radio sans cassette. Uyu mwaka umuryango Imbuto Foundation urazirikana imyaka 20 umaze ushinzwe. Uyu muryango watangijwe na nyakubahwa Madame Jeannette Kagame ufite gahunda yo gukora ibikorwa bitandukanye bijyanye no kubaka ubumenyi, ubufatanye n'ubushobozi mu muryango nyarwanda. Iyo imbuto itewe neza ikuhirwa kandi gahabwa inkunga yose ikeneye irakura ikavamo igiti cyiza cy'inganzamarumbo. Iki nicyo gitekerezo ngenga uyu muryango ugenderaho kuva washingwa. Ibi bikaba bigaragara mu bikorwa uyu muryango wagezeho kuva mu 2001 byuzuzanya n'umurongo bugari washyizweho na guverinoma y'u Rwanda wo kubaka umuryango ushoboye kandi utekanye haba mu bijyanye n'ubuzima, uburezi no kubaka ubushobozi bw'abagore n'urubyiruko. Ni muri urwo rwego Imbuto Foundation yateguye uruhererekane rw'ibikorwa n'ibiganiro byo kuzirikana urugendo rw'imyaka 20 harimo kureba umusanzu Imbuto Foundation yagize ndetse no gutekereza ku cyerekezo cy'umuryango mu kuba umusemburo w'impinduka mu buryo burambye hifashishijwe insanganyamatsiko igira iti imbuto itoshye ejo haganje. Muri uru rugendo iby'umuryango Imbuto Foundation uzirikana wabigezeho ku bufatanye bw'inzego za leta, abikorera, abafatanyabikorwa mu iterambere, imiryango igamije iterambere ry'urubyiruko n'amahuriro y'abafatanyabikorwa n'abagenerwabikorwa. Imbuto itoshye ejo haganje. Yukuriho Siri Ame mabuja Bo shobuja numvaga ari hehe Ahise ajya kwicara muri jaride Eh
byoroshye ndabibona amakuru se kandi biragenda amakuru ntabwo ari meza ahubwo se kuri n'ibikapu mbona harimo imyenda ya mama nuko narakora ikintu cyo kwishyiramo kandi kuko narumvise ngo maze iminsi ubwaje mama wawe mwamvuza ubu se birakorohera koko ntabwo binyoroye gite ntabwo binyoroye ariko nyine ni ukugerageza urebye nayo impamvu yaratumye nza hano papa yaragarutse ngo yagize ate yaragarutse asize iminsi urumva rero ngo yaje afite gahunda yo kugurisha imitungo yose yarize akisubira ngo ngo iki ngo yagize ate ndashaka kugira ate kuneza neza abantu bagenda bakigira karaka ajyayo bakigira intakoreka bakigira abantu ari abantu b'abasaza koko umuntu akagenda akigira umuntu gito ahubwo se ko naje nje gutesha yari afite gahunda yo kugurisha iriya nzu tubamo ngo ngo iki Teresifo Teresa enda hano ngo nkwereke ikintu mfashe Iki mumva bari nyanga. Ndushaka kumwitaba nta kibazo. Oya. Oya mwitaba. Ndamwitaba nyuma nta kibazo. Nyanga. Ase mzee wakwitonze. Mzee wafata inyundo hejuru ugakubita umanu uragira ngo wihonde intoki. Mzee akanga kanagara akazi kanje. Rero wintesha umutwe reka ngukorere ibyo ngukorera kandi utabishima byihorere. Ubundi urampanga. Nyumvira kandi. Kwicuruje ibyakunaneye urashaka umushahara. Eh? Banza ukora akazi ni nsohoka ageze hanze turumvikana yo nguyemba. Eh, usoho tugeze hanze. Nutayambira n'uru nange ntago mbikomeza. Ndumva ufite n'amagambo menshi. Ariko nyumvira. Yes, ko bimeze. Ngo mwa mukomokaye. Ngo akora akazi ndaguha amafaranga 2000. Nyine winyuka igitutu umbwira nabi. Ngwe 2000? 2000. Arerererere. Ntayo nkore noneho. Ariko shaka amafaranga 2000 ubugiye guhinga wayabona. Kwicuruje amasegonda ngaye. Umva kubwire muze nutama 5000. Ubireke. Ngo 5000? 5 nyine. None se wowe ntiwaheze mu nzu. Ariko shaka gaho basikora ndaguha bitatu kora ndaguha bitatu ariko hose se banzo rero yacishemo ara munsi ako si biniki n'eso koze wabi reka kwicuruje birakomeye hanyuma sanyaje nyanyujije hase none uko rukakunanira ukagenda nagufatiranye nge ntago ndumuhe mu muze abantu bose nanga Jonathan baramuzi ko ndi nyanga mugayo ariko sha mwajya mwiga akazi kose mukagakora neza sha simba n'ufite n'ibifaranga byinshi byinshi se bakubwiye ko ara yawe Norakira. Ngaho gira vuba. Nese kare kose. Gira vuba. Reka dukora akazi. Kora akazi nyine ibyo ko. Ngaho kuba. Allo? Kose wo kora. Allo? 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 Kora icyo kora.
ariko koko ne umuntu w'ingumi ingana ngawe irifata igakingirana abantu bawumva biraza kugenda gute akuze ukunda buri awandunga ndagona ninzi kuteye gutyo Hariwe Mereza Neza Neza mu mitungo y'abantu ni yanyu se nako nakobotsemo hari imitungo ni yanyu nakubwiye ngo nta kindi mvugana nawe I'm a fighter I dreamer gwanire ejo hanje nkomeje intambwe ndahabona ejo sitera ejo sitera ejo sitera ejo sitera Zarasa ikizere kirahari ejo mucyo uzaza nigurukire ibuka zanjye wari ufite ukiri muto birajya shoboka wazigeraho akira ukuboko tugeraneyo buryo zose kera twigendere tugere ibicuruzwa